kubaha ikaze abadukurikiye kuri Eshuri TV. Uyu munsi tugiye gukomeza na semina yacu cyangwa se icyumweru twahariye kugenda tubagezaho amateka y'ibikoresho bya electronics tugenda dukoresha mu ngo zacu. Uyu munsi ku munsi wa kabiri turaza kubabwira kuri radio receiver cyangwa se radio yakira amakuru aturutse kuri transmitter. Nkuko twabonye ko kuri televiziyo hari televiziyo yohereza cyangwa se TV transmitter, tukabona ko hari na TV receiver. Uyu munsi tujye kureba kuri radio receiver. Iyo tuvuze radio receiver, ni igikoresho gikoreshwa mu kwakira, ni igikoresho cy'ikoranabuhanga gikoreshwa mu kwakira amakuru cyangwa se informations ziturutse kuri transmitter. Muri make radio igizwe n'ibice bitatu. Hari antenne, hakaba n'igice cya motherboard cyangwa se transducer muri rusange, hakaza n'igice cya output ariho twakirira amajwi yacu cyangwa se information ziri output. Kuri antenne niho amakuru aturutse mu kirere aza, antenne ikayakira ikayashyira muri motherboard cyangwa se carte mère cyangwa se bracket, hanyuma icyo gice nacyo kikatanga amakuru muri speakers kayigira mu amajwi. Radio rero kugira ngo tube turi kuri radio receiver dufite uyu munsi ni urugendo rurerure, aho turi buze kureba amateka y'abagabo bagiye bakora ibintu bikomeye kugira ngo izi radio zibe ziriho uyu munsi wa none. Turaza kureba muri uru rugendo rwa radio receiver umugabo witwa Guglielmo Maricon, ni umugabo w'umutaliyani wavutse mu mwaka w'1874 ku itariki 25 z'ukwa kane. Turaza kureba kandi urugendo rwe, ibyo yagiye akora by'indashyikirwa byatumye tuza kugera kuri tekinoloji ya radio receiver na wireless technology muri rusange. Uyu mugabo yavukiye mu gihugu cy'Ubutaliyani mu mujyi witwa Bologna, aha niho yavukiye ku itariki 25 z'ukwezi kwa kane. Yagiye akora ibintu bitandukanye, yize physics, yize ubutabire, hanyuma mu mwaka w'1894 aho yari amaze kugira imyaka 20 nibwo yaje gutangira gukora ubushakashatsi kuri radio receiver cyangwa se iyo radio yakira amakuru. Yagendeye ku bushakashatsi bw'umugabo witwa Heinrich Rudolf Hertz cyangwa se uzwi cyane nka Hertz. Uyu niwe wakoze formula ya frequency mu Mudage. Uyu Maricon rero yagendeye ku bushakashatsi bwa Hertz, abasha kubona uburyo yabasha gukora radio frequency cyangwa se radio receiver. Mu mwaka w'1894 uyu ubwo yari afite imyaka 20 y'amavuko nibwo yaje gukora radio ye ya mbere agendeye kuri formula ya Hertz. Ubu buryo yakoresheje ni uburyo yabashije gukora radio yatangaga amakuru hagati y'umuryango we n'inshuti z'umuryango we zari mu birometero bigera muri 12. Agendeye kuri formula rero muri uyu mwaka w'1894, uyu Maricon ubushakashatsi bwe yaratangiye kugenda abukoresha abubyaza umusaruro, noneho akora device cyangwa se apareye zifatika. Aha ngaha niho yabashije kujya ahahana cyangwa se asakaza amajwi avuye mu muryango umwe ajya mu wundi muryango, aho byari biri muri metero zigera muri mu birometero bigera muri 12. Ubushakashatsi bwe ntabwo bwahagaze nubwo hatabuze byinshi byagendaga bimurwanya, challenge zari zitandukanye zari ziriho, ariko uyu Maricon ntabwo yacitse intege, aho byaje no kumunanira gukomeza kuba mu Butaliyani kubera situation z'ubuzima ndetse no kurwanywa kubera ubushakashatsi bwe yari arimo. Yaje kwimukira mu Bwongereza kuko na mama we niho yabaga. Ava
mu Butaliyani ajya mu Bwongereza mu mwaka w'1996 aha yari amaze kugira imyaka 22 akomeza ubushakashatsi bwe aho n'ubundi yageze mu Bwongereza akora iyindi radio yaje no kumuzamura cyane imumenyekanisha ku ruhando mpuzamahanga aba umwe mu bantu bakoze frequency bakoze ama uburyo bwo kohereza amajwi uburyo bwo kohereza amakuru biciye muri free space cyangwa biciye mu kirere muri technology yitwa wireless technology. Uyu mugabo Maricon w'umudage yagize urugendo rutari rworoshye aho mu mwaka w'1996 amaze gukora ino radio noneho yoherezaga ama donc yari yoherezaga signal mu birometero muri mayero 12. Ahangaha yaje kuba umuhanga yaje kwemerwa ku rwego rw'igihugu Ubwongereza bumuhaye imidari igiye itandukanye bumuha ibihembo bitandukanye ariko n'abakomezaga kurwanya ubushakashatsi bwe ntabwo bari boroshye ntabwo bari bakeya ariko akomeje kugenda arwana kuko mu mwaka w'1999 Maricon Signal nibwo yagize imbaraga mu Bwongereza biza kugeraho bimuhesha igihembo ava no mu Bwongereza afata urundi rugendo ajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho hari kubera imikino y'igikombe cyo ku mugabane wa Amerika aza kubonamo publicité cyangwa se kwamamaza Maricon Signals iyi tekinoloji yari yazanye ndetse iza no gukundwa kugeza ku rwego yaje kubona umwanya muri New Jersey aza gukoramo ndetse baza kwifashisha iyo tekinoloji. Guglielmo yakomeje guteza imbere ubushakashatsi bwe ntabwo yahagaze yakomeje kugenda akora improvement yandika ibitabo byinshi bigiye bitandukanye yanditse ibitabo bigera kuri 18 byose bisobanura kuri Maricon technology kuri Maricon Signals yari yaramaze no guhabwa iryo zina mu gihugu cy'Ubwongereza. Uyu Maricon yagize urugendo rurerure rutari rworoshye ariko kandi rwibanze mu gushaka mu gukora ubushakashatsi mu gukora improvement kuri radio frequency radio technology ye yari yakoze mu rwego rw'isi radio zagiye zifashishwa mu bintu bikomeye nko mu ntambara ya mbere y'isi no mu ntambara ya kabiri y'isi izi radio zagiye zifashishwa cyane zari zarakozwe n'abo bagabo nubwo hari ibigo bigiye bitandukanye bitemeza neza ko Maricon Guglielmo ari we muntu wakoze radio receiver bwa mbere hari abagenda bavuga ko ari uwo twita Alexander Popov uyu nawe ni umugabo w'umurusiya nawe wagiye kugira ibigwi bikomeye yagiye nawe agaragaza ko ari umuntu wubatse ibigwi bikora kuri radio frequency ariko Maricon ibigo bigiye bitandukanye byemeza ko Maricon Guglielmo ari we wakoze radio frequency radio receiver ku nshuro ya mbere uyu Guglielmo ibitabo byinshi yagiye yandika hari kimwe mu bitabo byakunzwe yanditse ibitabo bigera muri 18 ariko kimwe mu bitabo byakunzwe yakise Guglielmo Maricon Inventor of Radio Receiver and Wireless Technology. Iki gitabo mwagishaka mugasoma mukamenya byinshi bigiye bimuvugwaho ndetse na byinshi yagiye agaragaza urugendo rutari rworoshye urugendo rwe rurerure mu kugira ngo uyu munsi wa none tube twinjoyinga radio receiver uyu munsi wa none tube dufite tube turi kuri tekinoloji iri ku rwego rw'uko radio receiver tuyigendana no mu matelefone yacu tuyigendana ahantu aho ariho hose ni urugendo rutari rworoshye rwagenzwe n'uyu mugabo wavukiye i Bologna mu Butaliyani akaza kugira urugendo rutoroshye yavuye mu Butaliyani ajya mu Bwongereza ava mu Bwongereza ajya muri Amerika ndetse aho yaje gusoza urugendo rwe rw'ubuzima mu mwaka w'1937 ku itariki 20 z'ukwezi kwa karindwi aho yari afite imyaka 63. Ni urugendo rero rutari rworoshye ariko yagiye akomeza gushyiramo imbaraga yagiye akomeza
kurwana kugira ngo radio technology cyangwa izi wireless technology zose dukoresha tube tuzifite uyu munsi wa none. Uyu Alexander Popov nawe ntabwo twamuvuga ibintu byinshi, ariko nawe ni umuntu wubatse ibigwi muri radio frequency, kuko ibigo nkuko tubikesha ikigo cya Spectrum Institute Electrical and Electronic Engineering, nacyo nawe ni umugabo wagiye urwana kugira ngo izina rye ryubahwe cyangwa se ryandikwe nk'umuntu wakoze radio receiver ku nshuro ya mbere, aho yavutse ku tariki 16 z'ukwa gatatu mu mwaka w'1959. Uyu Popov yavutse Malcolm amurusha imyaka 15. Popov yavukiye i Moscow mu Burusiya, nawe yari umu scientist, umu physicien. Yagiye akora ibintu byinshi bitandukanye, ariko by'umwihariko ku bijyanye na radio receiver niho yibanze cyane, agenda yandika akora ubushakashatsi, agendera kuri formulas z'abandi bantu bagiye batandukanye. Ndetse uyu Popov mu Burusiya yahawe ibihembo bigiye bitandukanye, ndetse agera no ku rwego rwo kubakirwa amastati ku ma institute agiye atandukanye. Ntabwo yabaye igihe kirekire, kuko yaje kurangiza urugendo rwe rw'ubuzima ku itariki 16 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1996. Urumva ko yapfuye afite imyaka 47 gusa, ariko nawe yakoze ibintu bitandukanye ndetse ni nk'intwari yubahwa mu Burusiya ndetse no mu isi yose muri rusange, kuko nawe ari mu bagize uruhare rwo gukora rwo kugaragaza technology muri wireless cyangwa se radio receiver, nawe yagize mu ruhare. Tubibutse ko wifuje kumenya byinshi byerekeye kuri radio receiver cyangwa se kuri iki kigeranyo gito twagerageje gukora summary, wasura urubuga rwa Spectrum Institute Electrical and Electronic Engineering, usanga amakuru y'abo bagabo agiye atandukanye ndetse n'urugendo rwabo muri rusange uko rwagiye rukurikirana ibyo bagiye bakora. Reka tubashimire. Muri iyi seminar tuzakomeza kugenda tubabwira amateka ya bimwe mu bikoresho bya electronics dukoresha mu ngo zacu, domestic electronics. Uyu wari umunsi wa kabiri. Tubashimire gukomeza kubana natwe, kandi dushimira abafatanyabikorwa bacu King Electronics. Tubibutse ko ari ikigo wasangamo televiziyo nziza kandi ku giciro cyiza, televiziyo ziri mu ngano zitandukanye kandi zifite karite, zifite amajwi meza, zifite amashusho meza n'ibindi bigiye bitandukanye. Turi kumwe kandi na Eric Tech, ni ikigo kigisha gukora ibikoresho byose by'ikoranabuhanga. Turi kumwe na Suntech, ikigo gikora ibijyanye na web design, ndetse turi kumwe na RT Group, nacyo ni ikigo kigisha ibijyanye na technology hano mu Rwanda. Reka tubashimire gukomeza kubana natwe, kandi mukomeze kudusura kuri Eshuri TV, mukomeze gukora share, mukomeze gukora subscribe kugira ngo ubumenyi n'ibiganiro tugenda tubagezaho mujye mubonera ku gihe.